hanyuma baza kukishyurwa babonye ikarita y'umutuku ku munota nk'uwa 58 ubwo bayibonye 58 umusore bita Marey niwe waje kubona ikarita y'umutuku hanyuma kimwe mu bintu nabashije kunota nabonye nibyo navuze ngo ni ibintu bibiri bafite imbaraga zo gukomeza iyo video nabwo iyo video ya pyramide bafite imbaraga z'umubiri icyo cyo abakinye ba APR bitegure ngo tuzahura n'abantu bazi kuganya madiweri bazi kurwana baba kombata icyakabiri umupira w'abarabu urihuta ugenda ndavuga iyo bari wabo mu rugo hanyuma icyo nabashije gukuramo ni iki mbashe kubikompara na APR ibi mbivuze nemye cyane rwose icyo nabonye ni iki piramide yakinye na APR irya bitandatu siyo piramide y'uyu munsi hari uburyo ubona ko imbaraga zagabanutse donc umuvuduko kubera ko bafite abakinnyi basa nk'abafite imyaka iri hejuru nabonye abakinnyi ngenderwaho key players abo ni umuhungu wambara nimero 11 ukinisha imoso bamwita Mustafa Fati akinira ikipe y'igihugu ya Misane cyane yatsinze APR ibitego bitatu muri iriya yaduteye ya hat-trick rwose uyu muhungu rero Hitimana icyo nabashije kubona ni iki akina umupira afite ku kirenge ariko navuze ngo niba Claude yarakinnye umuntu bita Jibril Sira wazama akamufata match ebyiri zose akamuheza ntagira igitega mutsindana nta mutangana ya assist Claude azakina uyu muhungu iyi niyo yerema bagenderaho iyi yerema imeze gute iyi yerema irapasa iyi yerema iratsinda akina karindwi yambara 11 ni yerema yo kwitondera indi yerema mbi yo kwitondera ariko afite n'imyaka 30 niyo mpamvu nakubwiye ngo uko igende umwaka ugenda ushira nabone ko imbaraga zigenda zigabanuka buriya yakinye mu makipe yandakomeye hari kuko namubonye mbona hari iminota akina niyo adakina azi gukina hata hari iminota donc arakina kugira ngo wa 60 nyuma yo mu 60 ntabwo yongera gukina kuko byageze nana bamusimbuza indi yerema bafite ikomeri danje yo kwitondera ariko mpamya neza ko iyo yizakinika yitwa Ture ufite agatuka ry'inyuma ni muzima cyane akina ikipe y'igihugu ya Burkina Faso afite imyaka 30 niyo nabonye ariko buriya ariko uriya muntu ni mukuru ni nka 30 na ariko noneho ikintu cyane ngo urakizi niwe muntu muri Mediane wabukora nk'imashini abagenda bamwita Ibrahim ariko kubera ko APR ifitemo Dauda bazaba barwana akina box to box akinisha abakaseri babiri akina umunani ariko none uyu ngo agakina box to box agenda asa nko ufasha abataka afata abataka afite tekinike n'umuhanga ariko none no mukinyo kwitondera undi wo kwitondera kanyizo ya mukomoje no muhungu umunya South Africa uyu bita Lakai sayant kwa yasi binyuma uziko buri ya agarutse muri no minsi binyuma arimo aragenda ariko none hana bere mu burahazi numva ngo piramide yo bagiye kwataka urumva bakina bane babiri batatu umwe iyo bagiye kwataka kanyizo iyo bafite baro bahita baba bane bahita baba bano batatu umuntu bita Fati n'umusore wambara nimero 18 bita Elkati ndetse n'uyu muhungu bita Lakai bagahita biyongera kuri rutahizamu wabo n'ubundi Fisto Kalala Mayeli bagahita bamwiyongera bagahita baba abantu bane mu yandi magambo APR irasabwa kwirinda cyane gutakaza baro mu gice cyayo kibarizwamo ba Rwanga kibarizwamo abantu bita ba Dauda nabo ba Crema ndakubwiza ukuri ko icyo nabonye ni iki ngiki rero nsoza uko mace nayibonye hitima ikigali APR iramutse yiteguye neza bagakina nk'uko bakinye nazamu ibitego bibiri babyinjiza i Cairo mu Misiri iyi kipe ntiratangira kumenya ibintu byo gutegura ifirimbi byo kwiba ntiratangira kujya muri ya myanda n'ibindi bitandukanye i Cairo bafite no kudategura ifirimbi i Cairo hari utuntu twinshi bagukoroye i Cairo none ukanyizo APR iramutse ikinnye ntabwo yakunjizwa ibitego bitatu ikintu bakora ni iki rero reka nkivuge nayo nzi ko wenda umuntu azabibwira ababishinzwe ariko reka nkivuge n'abantu babimenye nimugoroba ikintu bakoze nicyo kintu bakora niyo strategy bakoresha bafata amazi bakayamena mu kibuga bucya match iri bubye mu gitondo bakabyukiriza amandi ni ya mazi ya yandi abari ku twatunuza twadutiye tumena amazi n'ubundi muri wa mapu mbere yuko mujyayo bayamenamo muri half time bakayamenamo kuki bayamenamo no kuvuga ngo bo bafite godio zabigenewe kuyakiniramo kandi bo banakoreramo imyitozo bakabimenyera niyo mpamvu yo kubona kabona makipe menshi
yabiraburi yagiyeyo umuba navuganye n'umuntu wo muri equipe ya JQ bakinye yitwa Neva no muwinga wabo nitwa Neva numwe mu bawinga bakomeye cyane nabonye muri Sekafa yamwe ngo baro yose twafataga naranyereraga yose nafataga naranyereraga aramwira ngo bisaba kuba mufite godio zifite amenyo zihagije bivuze ngo muyani magambo hita imana ibyo yarakomojo ntibari buje muri bifeye ntibari buje mu filime ntibari buje muke ariko hari utundi tuntu bari bukuvange mu mutwe ku buryo ubwaye kanyizo dushobora kukwica mu mutwe twa tuntu baratu icyo nkwibwiriye rero nge nabonye abafana ba APR mbibabwire muzabibona match yo ku mahoro APR ifite ubushobozi bwo gutsinda ibitego biri hagati ya bibiri ariko none irasabwa akazi gakomeye kugakorera hehe Cairo koko Cairo koko defender ariko hano birashoboka cyane wa mwarabu ubundi nicyo kintu agufatisha mu gihugu cyawe wawe uko abigenza ara defender cyangwa se akicaba game yawe ariko APRFC abantu bari kuri TV tena kuri match huje APRFC n'ikipe ya Pyramide umwaka ushize no mukino wanjye rusa ku busa kuri Kigali PRC diamond ariko APRFC uko yatsinze muri igitego hitima bakacyanga cyaruboneka hari n'ibindi yahushije bya babaka bahushije ibitego byinshi pere yagendaga oya kandi ikindi kintu buriya izi kipe za barabo jo bundi niwe wabitubwira ubwo ati APR mu mikino ya Champions League imaze imyaka myinshi itanke sa datsindirwa batsindirwa ikigali iyo amaze noneho ku making sure yuko nta kipe iri buze ikigali ngo kumenyere gutsinde aho ngaho uba wabaye umuntu umugabo intambwe ya mbere bawayiteye icyaka bino nubo ubusigaje noneho gukora no kuba kutagutsindira ikigali byonyine bidahagije ahubwo noneho ukabatsinda ukazasigara ujya ku managing ibyo hanze abarabu imikinire yabo iyo wababujije gukina baro bafashe yose ukaba pressinga mu mikino itaro yungu yuwazamu ejo bundi APR yakinaga ibyo bintu APR yabikoraga mu gihe ikipe yabaga igeze mu kibuga cyabo yari ikipe itegereza ariko nk'ukuntu bakinye kuri match ya zamu umukinyi wa zamu wafataga baro Mamadusi yaramu pressingaga ruboneka yarwo pressingiragaho abaguri ni buri CDB barafinda yarwo pressingaga Mahamadou Lamine Ba yarwo pressingaga iriya mikinire yo kurazamu baramutse bayikinnye nkuko babigenje bakima abarabu umwanya wo guhanahana zirabaro ikigali wa mutsinda ushaka kumutsinda rwose kuko nabo ikigali baratsindika ikigali batsindika bangaba nubwo ngo ubushize niba tubyibuka neza ntabwo wari kumenya ko ari piramide iginyuza migatsinda za Al Ahly ni ikipe no yakinye ibintu bisanzwe birangira amakipe yombi nta yinjije indi mati ntiyarangira ubusa kubusa eh nyamina byarubusa kubusa nabo buriya ibyo bakora babikorera iwaba kenshi ariko iyo bagiye hanze kenshi babagiye gukora management y'umukino nta nubwo ari abantu banirekura cyane kuko babizeye avantage yo mu rugo ku ikipe rero idafite abafana wewe wamaze gukora ibikureba uri APR ukabatsindira mu rugo ubundi ukazagika yero ugiye gukora management y'umukino amatsinda birashoboka nubwo ngo kuri piramide rero birashoboka ko wayikuramo ukajya mu matsinda ariko nibyo bikomeye nyine kurusha ibyo kuri azamu cyane ni ubutumwa ndikubona kuri urumva azamu babanje hanze n'abatsinda basuriza mu rugo bayitsinda nubwo ngo waruzi icyo usabwa waruzi icyo usabwa kuko watsindiye hari igitego kimwe urasabwa bibiri ni nabyo APR yabonye nyine irabitsinda then kuri piramide arega tutanabeshyanye turabona ko APR FC hari yarahindutse imwaka ushize se yungu yatsinzwe bitandatu nubwo ngo birashoboka ko yanatsindira hano mu Rwanda none kuri match ya piramide ikajya hariya nanone bijya gusa nibyo akora azamu yego giye hanze ariko irasabwa ko yarinda ibyo yatsinze hariya rero bajya gukina n'ikipe ya piramide umwaka ushize uribuka ko APR FC yasabaga ibintu bibiri hari ukudatsindirwa mu gihugu cya Misiri ariko igashaka n'uburyo basi yagerageza ikabona n'icyo gitego noneho biziyiza kwirotruva noneho ibyo byose inabibuze itsindwa inanyagiwe buriya impamvu ibintu byose uba ugomba kubikorera iwawe eh uri imagine nka APR itsinze wenda urugero
nk'ibitego bibiri cyangwa se reka tuvuge kimwe ariko yo ntinjirizwe mu rugo aho ngaho step ya mbere ba wayikoze step ya kabiri noneho nukuji wabande buriya kwinjiza igitego nibyo bigora kurusha kukirinda wakinjije rero ukarinda ko bakikwinjiza kandi muri karite tuzi nyine z'uyu mutoza wa APR nuko ari umutoza defensivement ni mwiza ariko none yatinyutse akarekura akayitsinda ariko kurekura urumva ni balance ukora urarekura urakina urakina ushaka igitego cyo mu rugo ariko nawe wirinde kukinjizwa none nujya hanze ukora nyine management y'iminota 90 byose rero birashoboka n'impamvu twatuvuze tuti twibazaga tuti birashoboka mu byukuri kwa peri yakora mu piramide kuko ngo ntago bikiri bya bintu byo kuvuga ngo urakuramo ikipe muri round ya kabiri ngo uzategereze ngo gukina playoff ikipe anga hutsinze byiri uhita ujya mu matsinda automatically hanyuma unatsinzwe hano uragenda ugahita uva mu direct biragoye ariko nyine kugira ngo ugere mu matsinda ugomba guhura n'ibigoye Ntabwo APR yazaca ku ikipe yoroshye ngo ugiye mu matsinda niyo mpamvu piramide iri mu nzira yayo kandi wa mugani intego z'ikipe ya APRFC ubuyobozi kugura abantu bakinnyi bose nuko bashaka kugera mu matsinda nta kidashoboka rero ni piramide nayo ikize rwose nakomeye kurusha nizo za zamu ariko burya nuko ikipe ikura ego ikuyemo ikipe ya APRFC iramusigika ikuramo mpamya ko rwose yaba ikoze ikintu gikomeye cyane APR hari igihe cyageze izi kipe zo mu Barabu bagakina tufata amateka nyine wenda nubwo hashitse imyaka myinshi APR yakinye na Zamalek imikino ibira APR ikuramo ibyo byarabaye ntabwo yakuyemo ikipe yo muri Guinea cyangwa se yo muri Chad ni ikipe yo mu Misiri kandi iri muri ebyiri zinakomeye kurusha na piramide niyo mpamvu rero n'abakinnyi buriya iyo wakinnye n'umuntu akagutsinda iyo mwongeye gukina ya respe wamuhaga cyangwa se cya kintu kimeze nko gutarambura wagize imbere ye kiba gisa nkaho cyashizemo kandi ubwo urumva niba APR ikuyemo azamu confidence iriyongera morale irazamuka ubwo ubuyobozi nibyo bwemerera abakinnyi nabyo biriyongera birazamuka ubwo hari abari muri APR FC bakina piramide bayize umwaka ushize ariko hari n'abajemo noneho banafite experience yo guhura n'abara abo ba Dawuda urebuka bona hari icyo bazanyemo kigaragara no se Dawuda ntiyakinye n'ikipe ya nyine ni umukinnyi ufite experience azi abara umutoza uyu Dariko Novic yatozaga Monastire nyine azi uburyo abara bo bakina kugira ngo azi style yabo nkwa ngo azi uburyo yabahagarika nubwo bigoye ariko nyine birashoboka urumva rero ko hari ibintu byinshi wahera uvuga ku kipe ya APR FC yiteguye neza ku itariki rwose ni 16 nibwo bazabakina umukino uzabera kuri stade Amahoro Remera APR FC bishobora ko yabona umusaruro mwiza ubwo tuzagenda tubigaruka ariko ikigaragara nuko rwose nta mpamvu yo gucika intege afana APR yego inzira guye ariko inzira igoye niyo mpamvu nyine bikugira ukomeye iyo unyuzemo neza bigwesha amanota ubwo rero nibyo twavuga kuri APR FC ariko twabuzaga n'ikipe ya Zamu nako ya piramide nayo ikomeje kuyitegura ageze kuri finale y'igikombe cy'igihugu ubwo izaba ari ikipe ngo yitwa Z ishobora kuzayitsinda ariko itwaye igikombe kizaba ari nicyo cya mbere piramide itwaye kuva yahabayo ni saa sita uyu mwaka uzajya kurangira ku isi yose habonetse toni miliyoni 25 z'ibyuma by'imodoka zashaje imodoka nicyo gikoresho gitanga ibyuma bicurwamo ibindi bikoresho byinshi ku isi waguze imodoka nziza iguhenze uyikunze ariko ifite ibyago byinshi by'uko ibyuma byayo bizajya mu bindi byose bijugunywa ku karubanda niba ukomeje kuyikoresha mu magaraje mabi umurinzi usigaye wizewe ku modoka yawe ni Medecar hari ombarenga ngo nabanyamahanga ushyiremo eh abo twakiranye mu Rwanda bose ndagira mu hari ombarenga twakinanye muri APR Sezenye mu kinye dashidikanwa mu bo twakinanye rwose ugeranyije ku mwanya we hari Mangwende hari Manzi hari Ange n'inshuri gumbemo n'abantu ba generation yanjye kukaba nibo twakinanye igihe kinini niho nabashe kubona ubushobozi bwabo yego hari Ange mu kibuga hagati mu bakinnyi twakinanye nk'abakunda harimo Sefu Sefu Kamba kuko
nkunda nuburyo akina gatandatu ataje mibintu personnel nkunda uburyo akina ko numukinyi ukora akazi ke ko kwambura umupira akahita uhuri hafi ye akikinira atagiye mu bintu byinshi nkunda rero kubera buranye nano hagati nkunda mu mediateur unyinira gutyo numukinyi nabashe kwishimira mu bakinyi twakinanye hakazamo Piero yego twakinanye muri Rayo hakaza Kevin twakinanye muri Rayo nawe imyaka myinshi Inye imbere ubwo rushubura ari ubwo Keve ari ku ruhande wowe ari rushubura Keve muhire ubwo nyine wowe uri ku 10 Keve bamushyira ku ruhande kuko nawe ugomba kuba uyirimo wari nge se ari bujye ndi kuvuga bo twakiranye nawe mbona nyine beza murongo w'imbere murongo w'imbere rero nakinanye n'umuntu bita Kasirye nge mu bataka twakinanye nkabasha kuba bona Davis Kasirye niwe nakunze ubushobozi bwe kurusha abandi Kasirye hakaza Chabarara Chabarana we twakinanye muri Rayo na Chasir nibo bakinye nakinanye nabo ubungubu kugeza ubungubu mu Rwanda nabonaga bari kuri calibre nziza kurusha abandi Chaber turagushimiye cyane wakoze cyane kutwitaba ubwo twari tuguhamagaye amahirwe mashya amahirwe masa mu ikipe nshya ugiyemo ukomeze uzamure idarapo ry'u Rwanda muri Iraq unafungurira imiryango nabandi barumuna bawe babanyarwanda Ego namwe murakoze cyane ibihe byiza inshallah nimwongera kunyerera tuzabantu murakoze kandi uzi kuganira brother zamu yabazamuriye confiance icyakabiri nuko reba bakinyi bashya so match yaje gutangira amakipe agenda yatakana mu buryo butandukanye ariko noneho mita ya mbere mbere yuko iyo mita ya mbere irangira ikipe ya APR yaje kubona uburyo nihuse cyane umpira mwiza wahawe Chidiebere no Bodo Johnson atanga assist ku muntu bita Tuyisenga Arsene gato cyane nko murangire Ferme uwo bita Arsene burya kimwe mu bintu ashoboye burya burya Arsene ni ibintu bibiri Poiforo za Arsene burya nabamwegere bazana bimubwire azareke kwipasa muremure Arsene si umukinyi wa dribble Arsene si umukinyi wo guhagarara hejuru ya baro Arsene si umukinyi w'amatekinike menshi ibintu bibiri Arsene afite bikomeye agomba kubyaza umusaruro agomba gushyiramo n'imbaraga ni bibiri ikintu cy'ambere no gufata baraga shyira imbere kubera iki arizwiruka arihuta icyakabiri akaba afite n'imbaraga burya ngo Arsene uzabaza abakinyi bazabikubwira yagushyizeho kuboko kugurika niyo waba uri ndehita imana ushaka gukora urasa Arsene arihuta tuguma yafite baro yihuta n'umusabe kuturuka inyuma we yimuhe ari kuri hano hafi nyine hafi warenze ikibuga kigabanyamo arenze uno murongo abanyamo ikibuga hagati buri Arsene akaba yiruka agahita ahindura ikindi cyakabiri azi gutera mu izamu ariko najya mu mapireri najya mu tuntu two kwinjira muri mediana atanga du TikTok ayihagararaho si ibintu bya Arsene byaza umusaruro ibyo ushoboye nibyo bizakugirira akamaro urajya n'amashote buri cyo bita frappe ni ibintu byiwe okay. Yari ku icyo bita umukwajo uyu mwana w'umuzamu wa ekipe wa Marine witwa Pascal ntigeze abona bola yaciye assist y'umuntu bita Nobodo Chidebere ndaza kumugarukaho hanyuma mita ya kabiri umutozo wa Pere yahise akora na Mpraso Mazihuse yahise azana bini biziramazani ahita azana muhungu bita hari Ramazani hari Baka undi muntu yashyizemo nindera na Ramirba Ramini ba kuko Ramini ba yari yabanje hanze akuramo Lamte akuramo Mbaoma akuramo no bita Odibo Godwin nabo bantu batatu yakuye mahita shyiramo abandi batatu baperi rataka mita ya kabiri APR yaje kubona penalty nubundi penalty baro bayiha uwo bita Mbaoma ahita atsinda igitego cya penalty biba biri kubusa nyuma Marine nibwo baje kwataka Taiba korerwa penalty numva ari Ruwanga amusunitse bahita batera penalty nziza cyane nubundi uwo bita Olivier Pinyanya Olivier yari yabanje mu kurande rwa Marine no muwingo Usabimana Olivier aterekamo penalty so match irangira APR itsinze ibitego bibiri kuri kimwe yanarase n'ibindi na Marine yataka cyane so ngarutse kubakinyi rero uko nababonye kintu cyambere umukinyi nashakaga kureba yitwa Aliou Souane nibwo bwa mbere yakinye match minota 90 zuye muri APR kugira ngo nge kuvuga ku mukinyi buri APR yazanye abakinyi 10 nabangaye b'abanyamahanga bashya oya oya barindwi sorry barindwi abakinyi maze kwandika ahubwo harabo basanze bandi b'abanyamahanga abakinyi maze kwandika nkavuga n'uyu muntu afite ibi nibi ntabwo ari bose ni bakeye
buriya kugira ngo nkuvugeho cyangwa mvuge ngo urashoboye cyangwa ushoboye bisaba ko mbanza kukureba niko nje myemera sinshobora kuvuga ku muntu ntarabona mu kibuga yakinye icyo nabonye ku muntu bita Riswan Hitima kugira ngo byumve cyane ngiye kuvuga bintu bintu ndabizi ko abantu tutari bubyumve kimwe ariko ibi ngibi niko kuri kandi bizarangira bibaye Riswan yasinye imyaka 3 muri APR Riswan ntaramenyera iyi shampiyona Riswan ntabwo arakina ngo tumubone yakinanye na Clement cyangwa Yunusu match iri furu ariko reka mvuge kano kantu Riswan niwe mu defenseri wa mbere mu Rwanda aho turi hano ndabisubiramo nka anta nemenye ndabisubiramo ntimuzi ko nkunda Clement mwemera cyane Suzu ko nkunda Clement mwemera. Suwane arusha Clement. Kandi Clement nziko ari we wa mbere. Sikomera ko Clement ari we wa mbere. Your statement is wrong. Ndayisubiramo nka anta. Nta santima. Uyu muhungu wo mu Senegal muzamureba kuri match ya Mukura ejo hari gihe ari ku mukinyi wa Mugani match ishobora kwamera cyane ikunde. Ariko Riswan. Nta nubwo muvuze ngo kubera ko akinye match ya Marino ya sumu umukinyi wo gupimira kuri match ya Marino ngo ubone ko umuntu ashoboye cyadashoboye kuko hari abandi buze kugeraho mbisubiyemo nemye nka anta umudefenseri wa mbere muri championa y'u Rwanda mbonye uri hejuru ya Clement no muntu bita Riswan impamvu ya kabiri ni yingiye Clement ari muri kampu y'amavubi muri Libya ubundi Clement ararana Kremararana nandera sinzi umukinyi bararana sinzi niba ari no bararana amavubi Clement mu mwegere abamwegereye muri kampu y'amavubi babimubaze kanyizo babize ko mu butumwa na Imana turenga ibyo umunyamakuru anta kugira ngo umenye ko umukinyi yazi gukina hita Imana renze ntabwo wewe nyine nk'umunyamakuru ubufite ijisho riremere kugira ngo uhite ubyemeza cyangwa ubihakane ugerageza gukora research ukabaza abakinnyi ukabaza abatoza Clement bamwegere babimubaza arabibabwira Clement arakubwira ngo usibye kuba uyu muntu atarabona umwanya ariko njyewe nayo nusaraturusha ayo ni amagambo ya Clement Hitima sayundi ni amagambo ya Clement Clement yabivuga ibyo bintu wo ni amagambo ya Clement icyo ni kimwe cya kabiri hirya y'ibyo ngibyo wo kore research nge mfite ijwi ntago narikina hano singombwa ukore research mu bakinnyi bose ba hano mu Rwanda batandukanye barakubwira nushaka kufata ba APR ufata badakina ku mwanya we nufate n'abakina ku mwanya barabikubwira Riswan niwe mu defenseri wa mbere mu Rwanda icyo nemera ni iki kubura uwa mbere uhagaze neza ntibikwemera guhita ujya mu kibuga kubera ko abahari batarakora amakosa icya kabiri ntibikwemera guhita ujyamo kubera ko umutoza yamaze kubona duo imaranye gihe ariko byumva kanyizo abazungu n'abahanga bagenda buhoro buhoro kubura umuhanga ntibisobanuye ko uzuhita ubanzamo ariko umunsi Suwane yabanjemo Hitimana uwo munsi uzahita ukonfirima ibintu nka bibiri yihariyeho biremereye one niwe mudefenseri wa mbere ufite speed mu Rwanda wihuta cyane icya kabiri afite icyo bita timing yo ku rwego rwo hejuru timing ye ntibaho Hitima niwe wa mbere hejuru hasi ikindi kiremereye afite reflex mu buryo bwose bushoboka ibyo gusohora baro ni ibintu bije bwa buryo kere mujye ubona afata bar gahita yinjamo hagati ni ibintu bije na nubusa uyu muntu bita Suwan ngiye nagize amahirwe nkora research mbaza mu defense bita mwataka bita mbonye umwami Taiba burya Taiba ari mu bataka mu Rwanda badafite izina ariko yanagize performance nziza cyane Taiba yitwaye neza ku rwego rukomeye yateye mu izamu atkorirwa penalty yitwaye neza nabajije umuntu bita Taiba ndamubaza nti Taiba mbabarira umbwize ukuri uyu mudefenseri wa APR mwahuye mbere yuko nandika biriye ni umuntu umeze gute Kanumve wanditse ibikise nasimo kanyuzo ni yumvi audio kanyuzo umve ino audio uraza kumbwira mu yandi magambo Taiba arambwiye ngo muba opponent maze guhura nabo ba defenseri bangoye mu Rwanda uwa mbere n'uyu muntu n'uyu mu defenseri
adeta ya tumwe mu tuntu dutandukanye umuntu bita Arius One abafana ba Pere aho muri buri wese agenda yigurira ko kunywa ashira umutima mu gitereko wa Pere yaguze mu defenseri mwiza uwo muvuye wetima ikiza kibirimo ikibuga kizavuga ikiza kirimo ikibuga kizavuga umukinnyi wa kabiri nashakaga kureba ninde no umuntu bita Johnson Chidiebere Nobodo wahitimana kurote yari yambaye numero 12 akini bumoso uyu muhungu bita Chidiebere ikintu nabonye yitimana ni byiza ko tuzajya tuvuga umuntu twamubonye mu kibuga ntakubeshye nanjye ndi mu bantu batekereza ko ashobora kuba nta kintu kirimo hitima nicyo kintu natekereje ashobora kuba nawe hari umukinnyi utari mwiza nkurikije uburyo umutoza atigeza mu mwanya uhagije hitima ariko ikintu nabonye Chidiebere nahabwa umwanya kompara na barafinda bakina ku mwanya nicyo nagiye kukubaza urumva hitima eh uzi ikintu barafinda fite pese ariruka Nobodo ntabwo yiruka ngo ubone arimo aragenda nk'uburya buryo bwa barafinda ariko nawe ku kirenge gukina guhererekanya kuza gasaba kinjira muri mediana kagira gute afite ubwenge bwishi cyane bw'umupira ikintu ntegereje kura kuri match ya mukuru ejo bazakina inyamirambo ese 1-on-1 ese yinjira muri box kuko muwinga ni ibintu nka bitatu muwinga ugomba kuba 1 wihuta cyo ni cyambere icya kabiri ugomba kuba uri umukreateur icya gatatu ushaka kuba waba umuntu wa assistinga ukana scoring nibyo nshaka kureba assiste nabonye zitanga yashatse gutari barashatse gutera mwiza mwe yabonye arayamure creator dribble arazifite ndashaka kureba iyo pace ye yo kwihuta kuko nyina nabibwiye n'abantu twari turi kumwe ndabwiye no mupira w'amaguru kwisi ikipe dafite abawinga ntishobora kuwininga ntishobora gutsinda umuntu bita Rivaldo Morata niba mbyibuka yavuye muri rero nta gitego na kimwe atsinze niba nibutse neza ariko kubera ya Male n'uyu muhungu munyaga na wundi Espanya yatwaye igikombe ikipe n'abawinga nicyo nshaka kureba kuri Chidiebere na aramutse yihuta yitima ubwo umuntu bita barafinda muhite mu mwibagirwa ariko n'abatagenda ngo yihute ngo agende azajya gabana na barafinda umwanya none santa muyane magambo icyo nabonye ni iki abantu bamwibeshyaga ko Chidiebere ari umuswa numuhanga icyo ndagisubiramo nemi ejo abantu bazamubona inyamirambo oya rega nusuwano tubwiye nawe tuzamurebe ejo nawe muzamurebe ejo si nibazakirana na mukura inyamirambo kwinjira n'ubuntu saa 9 abantu bazaza ko ari uwa mbere ntabwo nabyemera umubonye kuri match ya gicuti ya Marine yego reka ture wenda nanye nabikubwiye ngo reka ejo tumurebe tunategereze n'izindi match nagira amahirwe kuko nanjye icyo buri iki kuba sinemera umuntu uzangwa ajya mu kibuga ngo nuko ngo natarakina nanjye ndi umutoza nabikora nkawe yego ntabwo Yunus twate abantu bateze iminsi Yunus ari hejuru ameze neza araryoshye ntabwo Yunus yigeze ari kura Yunus kandi buriye niba ari ikintu kigora ku mutoza no gutandukanya abantu bamaze gukora partnership muri access cyane cyane abantu bamaze kugira ubwumvane buri wese azimuvoma yundi convertire ibintu nk'ibyo ngibyo biragoye rero ko ari Yusuane ari kugira hamenera mu gihe tutabonaga ikosa rituruka kuri Yunus cyangwa se Clem ariko ubwo buhanga bwa Swane biranashobora ko ari n'umuhanga rwose ni uwa mbere ariko ejo nanjye ndashaka kumureba ejo ndashaka kwita Imana mureba nibyo byiza hanyuma ngo ngiye inshuro nkiyagiye masimbuye hari passe nka zinga yatanze ya pasi turuka muri axe agakasa abantu ziriya zo ni urucaba ni ibintu bigatigera nko kuri nimero 8 ziriya zo ni ibintu bigiye yanyumvishaga mu kanya bya Taiba Taiba vuze ngo iki ari kintu avuzemo gisa n'icyo uruvuze avuga ngo ni umudefense udatitira mu maguru ngo ari uri umwataka ugiye kwataka mu defense rafite ball umudefense akabura hano ashira ball we arahagaze nyine rero ngo ni umuntu udatitira nyine ngo ni ubwo ngo ari pause ahita atanga ball nta kibazo nyine nta mususu nta itima nta pressure murajya muri tuzamure yabanje ego cyo kiza cyamacha murajya muri Chidiebere hanyuma Chidiebere yambwiye ko yamubonye nanjye niwe nshaka cyane Chidiebere abona nta kuko ubundi wa mugani ha peri ibisubizo yari ikeneye inagura n'aba bakinyi ba Godwin n'aba Chidiebere n'aba Lamine peri ntabwo aperi wase kibigira ikibazo cyo kwinjizwa ibitego byinshi n'imyaka ishize 10 wayireba yego yego aperi shobora kuba ifite nka sezo zigera muri 7 yabaye ya mbere mu kwinjizwa ibitego bike muri shampiyona ariko ikintu twabonaga gishobora no gutuma na aperi ijya no muri ayo matsinda nk'uko ari inzozi zayo ni ukuzana abo bakreateri beza kuri ba bakana ba barafinda babarusha
nabo rero ba Godwin na ba akantu nsigaje ku munota ho nako nabatiruka mbisubiremo barafinda zajya banzamo nabatiruka ejo nibyo nshaka kureba kuko sinzi niba ruko wenda idizari yamufashe sinzi niba ruko ikipe yakoraga block marine rimwe na rimwe ndashaka kumurebejo mu kibuga cyagutse ndebe niba cidebere no bodo yihuta ari ku bwenge bw'umupira arabufite cyane ntatakaza baro ibaze ko adatakaza baro hanyuma njye kuri Godwin Odibo iyi mikino agicutse subona umutoza yafata ibyemezo bitandukanye nibyo yafataga muri lineup akaba yababanza mu bitewe n'uburyo bitwaye birashoboka nko kuri Swan bishaka kumubana ibindi bindi na namenye ko hari comment yamukoze nyuma aravuga ngo uyu muntu bite ko mbona ari umuntu udasanzwe namenye ko umutoza nawe yamuvuzeho ku muntu bita Godwin Odibo rero nge sinca hiri gikiza ndakivuga ikibi nka kivuga Godwin Odibo ikintu namubonye kuri iyi match ntago yafitinga mu bintu byo mutoza kubera iki Odibo Chidiyebere ikintu afite ni mutoya afite imbaraga yumva nazira konsenye z'umutoza Chidiyebere niwe mutoye kuja Odibo Godwin Odibo ubareye mu maso se ko bitarukanye yego Odibo yakinye minota 90 akagenda kanagaruka ko defanda ariko Godwin Odibo sorry Chidiyebere yagenda kanagaruka ariko Godwin Odibo kugira ngo banamukure mu mita ya mbere buriya ngewe nkimubona bwa mbere naravuga ngo ni ibintu bibiri birashoboka ko fitness itari hejuru kuko abatoza ba Pele bakubwira ko niwe mukinnyi GPS igaragaza ko akoreshe igihe gito kandi aruha vuba ibirometero bike bike kandi akaruha vuba ngewe next bagako ashobora kuba ari ikibazo cya fitness ariko nge nabibwe n'abantu twari turi kumwe Odibo ikintu nabonye Godwin Odibo arakuse kuba kuze rero bisobanuye iki nta bushoboza afite bwo gukina minota 90 na mutoza nana mushyiramo nuko mushyiramo ya match ya Pele ikinira mu izamu y'ushaka niyo mama jo bundi yaragiye kumusimbuza bamara gutsinda cya kabiri agahita yisubira Pele iri kwataka kanyizo Godwin Odibo yakwinjira yashota yatanga ba ariko noneho ya kipe ya Pele ivuga ngo turazamuka twese tugaruke twese umuntu bita Godwin Odibo oya ni nawo mpamvu noneho nkwibwire naka kantu yita imana gakomeye abantu batari bazi nka anta ngiyewe nabonye muri 18 tuzi ko ubundi rimwe na rimwe umuntu bita Chidiyebere yari yaraburi birengero muri 18 nkurikije match nabonye Chidiyebere ahubwo buri azajyaza imbere y'umuntu bita Odibo Hitima ndabikubwiye uzayibona azajyaza imbere ye so turaje rero mu kanya gato tujye mu ikipe ya Rayon ibyo kuri PR ubwo ibindi byose ni Nyamirambo abantu nabo ejo saa 9 kuri Kigali PR Nyamirambo namukura abantu baze turi abakinyi bashya bamukura abantu banare bakinyi ba PR bashya kwiye kumugaragaro nyine saa 9 ejo